Hafi mu masaha saa 9 z'igicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu nibwo ku muhanda wa kaburimbo uturukanya bwo gwerekereza inyamirambo cyangwa se hafi yazwe nko kwa mutwe ni umuhanda ugabanya imirenge itandukanye ya Nyarugenge harimo urweza amenyo nyakabanda ndetse no hafi ya Kimisagara niho igaraje rya hiye rya ririherereye ikirere cyose cyabaye umukara mu bice bitandukanye aho abaguri bose mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali wabonaga ikirere cyahindutse bamwe bibaza ibyabaye Iyi nkongi y'umuriro ni mu igaraje rishya rihari yatwitse imodoka zigera kuri 18 zose zakongotse nyiri igaraje Murara Arthur aganira na BTN TV ntabwo ijuru ryashobokaga gusohoka neza yaragifite agahinda n'intimba ari nyinshi dore ko yadutangarije ko ngo mbere yahunze cyangwa se yaje muri aka gace avuye mu gishanga kugira ngo ave mu manegeka none naho yaratangiye imikorere naho ahisahura n'iki kibazo cy'inkongi Tumubajije kubijyanye niba yarafite ubwishingizi yatubwiye ko ngo ibiganiro byari bimaze igihe n'amasosiyete y'ubwishingizi kugira ngo rebe iyo bakorana ariko ngo atari yamara kujya mu bwishingizi. Aha kandi avuga ko icyateye inkongi ku ruhande rwe ngo ari urusinga runini rw'amashanyarazi rwamanutse nuko ngo rugwa ku modoka ibi byahuye na tineri aho barimo baterera irange kuri izi modoka bihurana n'ama essence hasi inkongi itangira ubwo. Iye sansa yagendaga ituragurika ndetse no mu bice by'umuhanda abantu bakagira ngo nimvura ijojo bye cyangwa sibaguyeho ariko bikagaragara ko ari essence yagendaga itumuka inagwa ku bantu mu bice bitandukanye inzego zitandukanye ariko zose zari zateranye cyane cyane iza police eshami rishinjwe kuzimya inkongi z'umuriro imodoka imwe babonye idagije haza kwiyambazwa indi ya kabiri izwi nka kizimya mwoto abayobozi kandi mu nzego zitandukanye zaba z'umutekano ndetse n'izibanze Ni nako kandi bacyahaga abantu kukubwirinzi bwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 kubera gushukamirize no guhurura bwasaga n'ubutakiriho imihanda yo yari yamaze gufungwa mu gihe hafi kigera ku isaha ababonye inkongi tuganira baravuga ko ari ubwa mbere babonye inkongi imeze itya ntabwo yari isanzwe wenda nkuko mubyumvise mugeze hano ni bitugwiriye tubonye harimo duko yari hari tangira hanyuma abantu barwana bazimya ariko umuriro ubarusha imbaraga niko guhamagaza polisi kugira ngo ishobore kudutabara agaragaje ko yari mu modoka zijya nko muri 18 hari bamwe bavuga ko ubwa mbere babonye inkongi nk'iyi kuri mwe mwifata gute n'ubwa mbere inkongi nk'iyi tuyibonye ubu ntabwo yari isanzwe mbese ni ibyago nk'ubundi nk'uko bisanzwe ntabwo bisanzwe biboneka Mu bandi kandi bahuriye n'isanganya muri izi modoka harimo y'umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi uzwi nka Sugira Ernest uyu nawe twaganiriye ku mutima nawe bigaragara ko yahuye n'igikomere nkuko mu nsanze hano cyamubibona nyine mu bagize ibyago bakabijya muri ino garage nanjye ndimo ntakarijemo imodoka yanjye kuko nari nayizanyemo gukoresha akantu gato ariko kubw'ibyago nyine navuga ntazi naho biturutse sinzi umuntu nsanze mu rugo arambwira ngo imodoka yawe ko nakubonye iparika hariya kandi kaba hahiye wagiye kureba ko nayitagize ikibazo nyine manutse nsanga already yahiye sinzi kizakurikiraho bo ntabwo navuga yuko ari ibintu wenda bizi imodoka zimwe zihanitse ariko uburyo itakaje imodoka yayo yose ibifite agaciro gakomeye ni korora artist ku bayizi ubu ngubu bihagaze hafi miliyoni 7 ariko burya ntabwo biba ari byiza gutakaza ikintu cy'agaciro kangana gutyo rero ni byiza cyane yuko biguteje igihombo kingana gushyira sugira wari imaranye igihe kingana gutuma bona yari imaranye igihe kirekire imodoka naguze nkirimo nari mbere yuko nyisoka muri APR arumva ni imodoka nyine umuntu abakunze arambana ntabwo biba byoroshye ubwo ndatekereza yuko nk'abandi bose ntago ari ngiye ngenyine ubwo turaza kureba igikurikiraho bitewe na nyiri garaje cyangwa inshuwarensi umuntu aba abarizwamo kugira ngo turebe yuko hari icyo badufasha nkoresha ndakeka ari abayisanira mu bundi ari sorasi ntago ibyo nabyinjiramo cyane ariko ninkurikirana ndabasha kumenya wenda ibyo nzahabwa cyangwa nzagenerwa kuko ntago hatwara ikinyabiziga kidafite ubwishingizi muri kino gihugu ntago bibaho kuko ushaka kugira gutyo ukagonga umuntu rero ubwo ndabikurikirana nitonze iyo ugize ibyago ntago wahita uhubuka ngo butangaze ibintu kuko urimo gutekereza ibintu byinshi nkuko mubibona mu bice bitandukanye hano inyuma yanjye kirere cyose murabona ko cyabaye umukara
imodoka za police cyangwa se za kizimyamwoto nazo ziri mu kazi gakomeye. Abandi bo bumiwe n'inkongi bavuga ko isa nibaye iya mbere. Imodoka zigera kuri 18 zirakongokeye. Nyiri garaje nta bwishingizi yari afite, yagiye ngo hamagara benshi kugira ngo baze barebe imubayeho, ariko abazaga bose amarira ugasanga ni menshi. Ahabera impanuka isa n'idasanzwe ku muhanda wo kwa Mutwe, nari Serese na Uyirusha Amaboko, BTN TV I Kigali. Ndonandi hano mwana wanje ariko turi kuzira karengane, umuntu yabatambutse bakamukubita yuko ari njike akazira ubusana kakwambura. Ndajyamaganye ndamuturage wo kuva ku murenga ajya gukubitira abantu hano mu rugamba rw'abantu n'abadushyigikiye bose ngo bakubite. Ndabushoboka ariko abategetsi bacu numva tuzamije abategetsi niba tuzambira nsi yaje kugubica abantu hano atari umutegetsi wo ku murenge ngo abo bana kubise ndanuga rwino ndana icyo tunapfana. Ariko ibikorwa byamubayeho baramukubise kandi bamukubise saa kumi n'ebyiri w'umurenge yakubiswe n'abantu yakubiswe na Magorori akubitwa n'uwitwa na Gitifu w'umurenge akubitwa na Vestina n'uwitwa Rumumba nibo bamukubise. Ngibi byabaye tariki 12 z'ukwa kabiri hagana ku isaa 12 n'igice z'umugoroba ubwo umunyamabanga nshingwabikorwa ari kumwe na chairman ndetse n'umukuru w'umudugudu bari mu modoka y'umuyobozi w'umurenge wa Cyanzarwe. Bagera ahangaha aho uyu mushoferi yari aparitse ngo agiye kugura amazi, bakajya kumusohora mu iduka yari arimo kuguriramo aya mazi bamwagiriza ko yaba yafunze umuhanda ngo ubundi si ukumukubita bigiza nkana. Nyine kwa Twizera Imana Anastase, ikibazo naje kugirira mu uyu mudugudu uko byatangiye nge nari paritse imodoka ngiye kugura amazi muri ramatasi ya butiki yari ihari ubwo ngubwo ari saa 12 n'igice. Ubwo ngiye kubona mbona Gitifu araje barambwira ati se wa mugabo we ko waduhaye ibyangombwa ndabibaha. Nyamara kubibaha ubwo ngubwo barambwira ati rero icara hasi. Ubwo mu kwicara hasi bahita bahera ko barankubita. Ndabadate se mu nkubitira iki mu muriki ku byangombwa mbibahaye. Ubwo niho natabaje abaturage barahagera ngo ndangije barankubita mbona banjyanye kwa muganga. Kugeza iyi saha ntabwo nzi ikintu nzira kandi nakubiswe nako n'amafaranga nako na telefone amafaranga ibihumbi 320. Aba rero icyo nifuza nkaba nakwifuza ko nashyirirwa ubutabera bakandenganura kuko narenganye. Usibye kuba ibi ngibi bishimangirwa n'uyu mushoferi uvuga ko yakubiswe ndetse akajya no mu bitaro, binashimangirwa n'abaturage babyiboneye amaso ku maso aho banashimira ingabo z'u Rwanda ngo iyo zitahagoboka uyu muturage aba yarahasize ubuzima. Ni nabwo babwiye na Gitifu ati ngo Gitifu iyi modoka yifate uyitware turebe ko hano handu itarahanyura. Imodoka yaje kwanyura baramubwira ngo yisubize n'inyuma shonariyeri irongera inyuma ubwo n'izi ngabo zarahanyuze. Ubwo ngubwo cyakoze namwe mu bikurikirane bw'abanyamakuru na ubundi umuntu yarakubiswe rwose bigaragara banamukora n'ibindi bibigara n'igihe cyo inyayo ng'umuntu w'umugabo n'abaturage bose barabireba mbese urakoze cyane. Ahubwo ikibabaje kirimo nuko ingabo za RDF zaje zigatabara ahubwo bakaba bari kuzishyira mu kibazo kandi arizo zarokoye uyu muturage n'umurwayi nyirizina arahibereye nawe yoba ubwo guhamya. Iyi ngabo za RDF zitaza baba baramwishe akubiswe n'umuyobozi w'umurenge na chairman w'akagari nuko barangije baramukubita sinzi ukuntu yafashe telefone ngaro ngo barangubise ngo abasirikare ngo n'abagitifu ngo n'abakemani baranyishe ngo bambagaritse akigitsa barahuraguye sinakubarira barakubita akavuga ngo njye muri kunyita nasinze mwakishe ngo njye sinasinze ariko ari kuvuga nuko abamaze kuvuga ati sinasinze ingo ni nani kari kuzijya ya telefone bayimwatse bahita basosora n'ibintu mu mufuka ngo ni ibyangombwa bye byose barabyana na ya telefone. Ndi kumva ngo hariho n'abarebye yuko amafaranga bagize ute bayajyanye. Ikibazo cy'abayobozi bakubita abaturage ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru, ari nacyo abaturage batuye muri uyu murenge wa Cyanzarwe baheraho basabanya kuba Perezida wa Repubulika ko yakagombye gukurikirana imikorere y'abayobozi nk'aba
bakaba bafatirwa icyemezo cyangwa se agashakwa abandi babasimbura kandi cyane cyane ko n'abandi bamukubise ni gitifu murenge na chamani na mudugudu wa Kanembwe ariwe Maniraguha Vestine gitifu murenge dufite ni umunyarugomo ni umuntu uzitegeko kandi kindi niba yoboye umuturage ndago byemere kugira ngo akubite umuturage wayoboye kandi azinitegeko kabe nicyo kindu aturusha twe wabaturage ahuko ngicyo nifuza nasaba president wa republika n'izindi nzego uriya gitifu rwo kubita abaturage akabaragira kae ngoma yo kubita yaravuyeho bamuhindure baduhereza abandi bayobozi baza amategeko bazi n'uburenganzira bw'ikiremwa mundu bamenya akamaro k'umuturage ngiye cyo nifuza gitifu na chemani w'umurenge nabare abasirikare n'uwo mudugudu wafashe umunzenza gakubita umugabo n'imigere bazaze babahanire hano by'indangarugero mu ruhame rw'abaturage rwa twese tubone ko uriya mundarenganuwe nge ni byose aba president wa republika nk'umuturage uyobowe na kaza ndebe n'uwo chemani n'abo bandi bayobozi noneho nibamara kubahana by'indangarugero natwe n'uwo tuzemera ko dufite abayobozi batuyobora kuko n'ubundi bazabara kuturenganura kuko turenganywa n'abatuyobora bazi n'amategeko agenda mu munzenze yaguze 3000 ku kabari ndago guvamo niko yakubitishije uriya mugabo manunire mujye abo baturage bavuga ko ibyakozwe n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Cyanzarwe ndetse na chairman wa RPF ku rwego rw'umurenge n'uyu mukuru w'umudugudu ngo bidakwiye banavuga ko hari bamwe mu baturage ngo bahawe amafaranga n'uyu munyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge kugira ngo bajye gutanga amakuru bita ko adahwitse ku rwego rw'ubugenza cyaribu mu rwego rwo gushakira ibyaha uyu mushoferi ngo ndetse bangaba bakaba baragiye no gutanga aya makuru gusa kubwa impamvu z'umutekano wabo birinze kuduha amajwi n'amashusho yabo ngo kugira ngo uyu munyamabanga nshingwa bikorwa atazabagendaho ibi byatumye tunyarukira ku biro by'umurenge wa Cyanzarwe bakimara kumenya ko turi itangazamakuru mu gihe bamwe bavugaga ko uyu munyamabanga nshingwa bikorwa ari muri ofisi ushinzwe daso ku rwego rw'uyu murenge duhakanira ko umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge ngo kuva bwacya batigeze bamucigera twamuhamagaye inshuro zigera muri 20 ku murongo wa telefone ngendanwa tunamuha ubutumwa bugufi yirinda kugira icyo dutangariza kubijyanye n'iki kibazo araruca rumira twanyarukiye ku biro by'akarere ka Rubavu kugira ngo tumenye icyo ubuyobozi bwaba bwarakoze kuri iki kibazo dusanga umuyobozi w'aka karere nta uhari tunamuhamagaye ntiyitaba tumuha ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ibyatumye tuvugana na guverineri w'intara y'iburengerazuba Munyentwara Rufonsi ku murongo wa telefone avuga ko kino kibazo bakimenye ndetse cyatangiye no gukurikiranwa ngo kuko ntago bikwiye ko umuyobozi agomba gukubita umuturage ngo ubundi biherera aho ngaho bikunze kuri kugomba kugaragara ngo hari ibyo bakubwiye ushize akare koherejeyo ikipe hari ibyo bababwiye tugomba rero kubihuza byose ariko n'inzego z'ubutabera zihinda kuko hari n'icyaha nk'uko bivuga cyo gukubita ubwo nibyo ngibyo byo kutubahiriza amabwiriza bavugaga uko bavuga n'ubundi nibyo byabaye amasaha yarenze nubwo ko yakubiswe ariko ntabwo yaba impamvu yo gukubitwa byo birumvikana ntabwo amasaha kugera mu rugo yari yarenze n'ibyo bibazo byose birimo ariko uko bikoze urabizi ntabwo umuyobozi yakubita umuturage ngo ibyo birangire gutyo bemere gutyo gusa dusanze ari byo ndumva rero turafatanya n'inzego z'ubutabera reka dushake ukuri hanyuma ibyemezo nabyo bizafatwe ariko kuri tere nyine iyo uhageze ngo wayizi harabakubwiye hari izindi zagiye zigenda bahura n'abaturage bavuga imwe bigiranye n'ibyo ariko icy'ingenzi ni uko inzego zibikurikirana zibirimo ndetse n'iz'ubutabera zirimo umuco wo kuyoboza abaturage inkoni ni kimwe mu bibaze kuba akarande muri bamwe mu bayobozi hakibazwa ikihe uyu muco ushobora kuzacikira mu gihe abayobozi bo babeshya umunsi kundi ko umuturage ari ku isonga bikakuyobera BTN TV mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda ndindahiro Valence Papi.